Muri iki cyumweru turavuga ku itotezwa. Inzobere mu mitekerereze y'abantu n'urubakayoko haratubwira uko abona iki kibazo n'icyakorwa. Uhabwa imyaka yawe nyayo cyangwa ugaragara nk'ukuze kurushaho. Turagera no ku nama zo gusaza neza. Turasoreza muri Kenya ku buryo ihanganye na COVID-19 na malariya. Ni ikiganiro Bungabunga Ubuzima mu gitegurirwa n'ijwi ry'Amerika. Ndabaramukije mwese, Eugenia Mukankusi, tubahaye ikaze. Umukoresha wawe akubwira amagambo agutoneka, gutera ubwoba kugira ngo akomeze kukugiraho ijambo no kugenzura imyitwarire yawe. Iryo ni itotezwa. Umwana wawe ashobora kuba umwe mu batotezwa cyangwa abatoteza abandi, wowe ntacyo ubiziho. Itotezwa riboneka kwinshi, uhereye ku kwitwa amazina no gukozwa isoni bishingiye ku miterere y'umubiri w'umuntu kugeza ku kumwandagaza ku mbuga nkoranyambaga. Umuryango The American Psychological Association usobanura ko iyi ari imyitwarire idahwitse aho umuntu wabigambiriye ahora asesereza undi akamubabaza. Ababikorerwa nta ruhare baba babigizemo. Akenshi birabagora no kwirengera ngo babihagarike. Impuguke zivuga ko kenshi bigira ingaruka kubikorewe ku mubiri no mu bwonko. Umuryango The American Psychological Association usobanura ko iyi ari imyitwarire idahwitse aho umuntu wabigambiriye ahora asesereza undi akamubabaza. Abikorerwa nta ruhare baba babigizemo. Akenshi biranabagora kwirengera ngo babihagarike. Impuguke zivuga ko kenshi ibyo bigira ingaruka kubikorewe ku mubiri no mu bwonko. UNESCO mu 2019 yagaragaje ko izo ngaruka ku mubiri ziboneka henshi uretse muri Amerika ya ruguru no mu Burayi ahaboneka cyane uburyo bwo kubabaza umuntu mu bwonko. Urugomo rwo ku ishuri ruboneka ku isi hose. Abana babonwa nk'abantu batandukanye n'abandi baba bashobora kwibasirwa. Tugane i Maputo muri Mozambique aho umukobwa ufite ubumuga bw'uruhu bwatumye ahora yibasirwa. Inkuru ya Sergio Ntambi. Imibare y'ishami rya Loni ryita ku bana UNICEF igaragaza ko umwana umwe muri batatu ku isi bari hagati y'imyaka 13 na 15 yakorewe itotezwa ku ishuri rishobora kumuviramo ihahamuka mu buzima bwe bwose kandi bikanagira ingaruka ku buzima bwe bwo mu mutwe. Tereza wahisemo kudakoresha izina rye nyakuri na n'ubu ntarakira ibikomere by'ihahamuka byaturutse ku itotezwa yakorewe mu gihe cy'ubwana bwe. Bamwe mu bandi bana ntibashobora kwicarana nanjye. Itoteza rishobora kugira ingaruka zikomeye ku buzima bwo mu mutwe, imibereho n'imyitwarire y'abarikorerwa. Rimwe na rimwe na mwarimu yagiraga uruhare muri iryo vangura Tereza yakorerwaga. Iyo nabwiraga mwarimu ko ntabasha kubona imbere kugira ngo ashyire ku mwanya w'imbere, yarabyangaga akavuga ko atari we waryozwa iby'ingorane zanjye zo kutabona. Ntiyigeze afata umwanya ngo ambwire ntambuke njye kwicara imbere. Kuva mu mwaka wa 6 kuzamura nagize amahirwe yo kubona abarimu banyemereraga guhagarara imbere y'intebe zabo kugira ngo mbashe kureba ku kibaho mbone uko nandika. Ibyo byaranyorohereje cyane, ariko mu mwaka wa 2, uwa 3, uwa 4 n'uwa 5 narahangayitse cyane. Ku ishuri siho honyine Tereza yakorewe itotezwa. Kuba abantu bagukoza isoni bakajya bagukoraho ni ikibazo gikomeye, kubera iyo ugiye ahantu umuntu agatangira kugukiniraho ni bibi cyane. Avuga ko kuba mu muryango mugari ufite imyumvire mibi bituma ahorana ubwoba. Njye kugira aho njya ndi jyenyine kuko numva afite isoni cyane. Ntininca ku bantu baraza kumvuga. Nubwo atarabasha kwibagirwa ibihe bibabaje by'ubwana bwe, Tereza yahisemo gukora ikinyuranyo no kurushaho kugira isi nziza aho itandukaniro ry'abantu ritakabaye impamvu yo gucirwaho iteka. Uyu munsi ni impirimbanyi mu muryango ufasha abafite ubumuga bw'uruhu bazwi nka ba nyamweru. Ndimo gufasha abandi ba nyamweru baba baratotejwe bakaba bagihura n'iryo totezwa, aho hari imiryango idashobora kwemera kubana n'abana bafite ubwo bumuga bw'uruhu. Imibare itangwa na UNICEF igaragaza ko akarere ka Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara ariko kiganjemo itoteza, aho rishobora kuba ku kigero cya 48%. Ubwoko bw'irihiganje ni urugomo rukomeretsa rukurikiwe no gufatwa ku ngufu, nyuma hakaza ibikorwa bihungabanya imitekerereze.
muri Côte d'Ivoire, Bakayoko ni inzobere mu bijyanye n'imitekerereze ya muntu, anavura abafite ibibazo bishingiye ku mitekerereze. Ni umuyobozi wa cy'itotezwa, ubu buryo bukoreshwa kuri interineti mu gusuzuma no kuvura abafite ibyo bibazo. Arasobanura uburyo abantu bibasirwa n'icyakorwa. Le harcèlement, c'est quoi? Itotezwa ni iki? Ni uburyo bw'ihohoterwa ryisubiramo rigamije kugirira nabi umuntu cyangwa kumutesha agaciro. Ni imyitwarire mibi igira ingaruka cyangwa igahungabanya umudendezo w'umuntu. Kugira ngo tumenye neza itoteza, birasaba ko duhera hasi ku rwego rw'uburere butangwa n'ababyeyi. Kubera iki? Kuko biterwa n'ababyeyi dufite. Niba dufite umubyeyi utukana cyangwa w'umunyagitugu cyangwa mubi utagira icyo yitaho, uzabona ingaruka z'ubwo burere ku bana kandi bazanabisubiramo mu buzima babanamo n'abandi cyangwa ku ishuri, yewe no kugeza igihe bakuriye. Umwana agerageza kwigana ibyo yigiye ku bandi, ariko kandi ibyo ntibyagirwa urwitwazo. Ikiyongeraho hari n'imibereho igira ingaruka ku muntu bitewe n'ibyabayeho mu buzima bwabo. Rero abantu bashobora kwitwara mu buryo butoteza abandi. Hanyuma kandi hari abantu bafite ubumuga. Ubumuga si ubugaragara ku maso gusa, ahubwo hari n'ubujyanye no kugira ubushobozi buke mu kwiga no kumenya, buzwi nka dyslexia cyangwa se ubundi nka autism, ADD cyangwa ADHD. Abafite bene ubwo bumuga bahura kenshi n'itotezwa, haba ku ishuri cyangwa mu kazi. Ubwoko bw'itotezwa buhagaragara ni bubiri: ubw'impagarike n'ubw'intambike. Ubwoko bw'itoteza ry'impagarike ni iry'utotezwa ashobora gukorerwa n'umukoresha, abayobozi b'ishuri cyangwa se ababyeyi. Noneho itoteza ry'intambike ni irishobora gukorwa hagati y'abakozi ubwabo, abanyeshuri cyangwa abavandimwe iyo uri mu muryango. Icyo bibyara, umunyabubasha agerageza kugaragaza ububasha bwe abinyujije mu bikorwa byo gutoteza. Nk'urugero, bashobora kuvutsa utotezwa akazi ke cyangwa bakamuha inshingano nyinshi bagamije kumubabaza cyangwa bakamukoresha uturimo tudafite icyo tumaze. Nyuma hakaza ibitutsi, kubuzwa amahwemo, amagambo asesereza n'ibindi. Ku itoteza ryo ku mashuri ho, aha muri Afurika bisa n'ibitandukanye gato nuko bimeze mu burengerazuba bw'isi, kuko akenshi usanga ari itsinda ribuza abandi uburyo kubera ko harimo akantu ko gukoza isoni umuntu. Gusaza ni intambwe y'ubuzima, aho umubiri ugenda uhinduka uko umuntu agenda akura. Abantu benshi baharanira gukomeza kugira ubuzima bwiza uko bagenda basaza. Kuri benshi, kuboneka nk'umuntu ukiri muto ugereranije n'imyaka yabo nyayo ni ikintu nacyo bashyira imbere. Twabajije tuti, niki ukora kugira ngo usaze neza? Dore bimwe mu bisubizo twakusanyije i Kigali. Mfite imyaka 50 y'amavuko. Biragoye kugira ngo nawe ubashe kubyumva kuko ni benshi. Mfite imyaka 32 y'amavuko. I'm 49. Mfite imyaka 49 y'amavuko. Abantu bemera ko mfite imyaka 50. Sa muri 40 kubera siporo, kubera ko nkora imyitozo. Nababwira nti rero nta kindi nakoze uretse siporo. Nitabiriye siporo, nkora siporo, nkanywa amazi, ibyo bintu bikamfasha mu buzima. The other people, they don't just accept that I am even 30. Abandi bantu ntibajya banemera ko ndi mu myaka 30. Bavuga ko nsa nk'ufite 20. Nkunda gukora siporo, ni kimwe mu bigize ubuzima bwanjye bwa buri munsi. This is all about my lifestyle. Ibi bituruka ku buryo mbaho. Kuva nkiri umwana nakunze kunywa amata, nkarya n'indyo gakondo y'iwacu. Umwanya ibyo byose iyo numva mbirwaye nkora siporo, nkataha nkanywa amazi menshi kandi nkumva ndakize. Impuguke zivuga ko mu gihe ntacyo wakora kugira ngo uhagarike gusaza, ushobora gukora ku buryo bigenda buhoro, wita ku bintu bimwe na bimwe kandi uhitamo uburyo bugufasha gusaza neza. Muganga Francis Palmer ni inzobere mu kubaga abantu mu bijyanye n'isura, akaba n'umwanditsi w'igitabo What's Your Number. Aratubwira bumwe mu buryo umuntu yakoresha kugira ngo yumve ko ari muto kandi abe ariko agaragara adakoresheje kwibagisha. It's alpha ketoglutarate. Izina alpha ketoglutarate ni rirerire mu nyunge z'ibinyabutabire, ariko kandi ni ingenzi kuri wowe, kuri buri karemangingo k'umubiri wawe mu gukora ingufu. Uko tugeza mu myaka hagati ya 40 na 80 zishobora kugabanuka inshuro 10, si ku kigero cy'10%, ahubwo inshuro 10 zose.
kandi ndibwira ko aha ariho dutangirira kubona ko alpha ketoglutarate idafasha gusa buri karemangingo k'umubiri gukora ingufu, ahubwo inagena uko uturemangingo fatizo twawe DNA twigaragaza. Ikindi ntekereza ko aho ariho itangirira kugaragaza ingano y'ibintu ishobora kugiraho ingaruka imbere mu mubiri, aho muri ibyo byose indunduro y'ingaruka nziza zose izaba igabanuka ry'imyaka ugaragaza ugereranije n'iyo ufite. Ingirabuzima fatizo zawe nizo ubusanzwe zitegeka buri karemangingo k'umubiri wawe icyo gakora, ariko hari impinduka zishobora kugena uko izo ngirabuzima fatizo zitanga amategeko cyangwa ntiziyatange, ibyo bita impinduka mu mikorere y'uturemangingo fatizo. Abashakashatsi benshi rero ubu bemeza ko ubwo ari bwo buryo bwiza bwo kubona ko imyaka yacu ijyanye n'uko tungana no gusuzuma uburyo umubiri wacu ukora neza, ari nabyo bigena ubuzima bwiza kuruta. Niba wirebye ku myaka ufite ugasanga ugaragara nk'aho iri hasi cyangwa hejuru, ntabwo bihagije. Inyuma y'ibyo byose hari imikorere itandukanye y'uturemangingo tw'umubiri wawe. Bitandukanye n'ibindi bintu ushobora kurya, byo ntibiva mu mirire, byakubera inyongera. Kandi ntekereza ko ikibazo hano mu by'ukuri ari uko inyongera zose zitanganya agaciro. Kenya yahagurukiye kurwanya covid na malariya yifashishije ibipimo byakorewe mu gihugu. Ikigo cy'ubushakashatsi KMRI kivuga ko bituma babona indwara byihuse kandi ko ibyo bipimo bizagezwa n'ahandi mu karere. Inkuru ya Brenda Murenya i Nairobi. Abashakashatsi bo mu kigo cy'ubushakashatsi mu by'ubuvuzi cya Kenya KMRI bamaze igihe bakora ubudasiba kuva icyorezo cya COVID-19 cyakwaduka ngo babashe gukora ibikoresho byo gupima indwara mu rwego rwo gufasha igihugu guhangana n'ikwirakwira rya coronavirus no kurwanya icyorezo cya malariya. Kenya ibaye igihugu cya mbere mu karere kikora ibikoresho byo gupima byakozwe hagendewe ku miterere y'icyo gihugu kuri izo ndwara zombi. Dufite ibikoresho bihamye bijyanye n'imiterere ya hano, birizewe kandi kuba bikorerwa imbere mu gihugu bizatuma bihenduka, ibintu bitazasaba ubumenyi buhambaye ku mujyanama w'ubuzima ukorera mu bice bya kure nko mu gice cy'uburengerazuba, ku buryo ashobora gufungura ako gakapu agapima vuba kandi byoroshye cyane. Buri mwaka muri Kenya ubwandu bwa malariya bugera kuri 3.5 miliyoni ikanahitana abagera ku 10,700 bigira imwe mu ndwara zitera impfu nyinshi muri icyo gihugu. Ikwirakwira rya COVID-19 ryongereye undi mutwaro urwego rw'ubuvuzi, ikibazo cyongerewe ubukana n'ibura ry'ibikoresho byo gupima ndetse n'inkingo ugereranije n'uko biboneka mu bindi bihugu byateye imbere. Muganga Wilisa Kwale agasanga iboneka ry'ibikoresho bidahenze bipima hakiri kare haba kuri malariya na COVID-19 rizahindura byinshi haba muri Kenya no muri Afurika. Diagnosis of any disease, gupima indwara iyo ari yo yose nibyo ntangiriro igana ku kuyikumira no kuyivura. Iyo udashoboye gupima indwara, icya mbere ntuzanamenya iyo ari yo, ntuzanamenya ingamba zo kuyirwanya, yewe ntuzanamenya urwego ugezeho uhangana nayo cyangwa uyirandura. Abagize itsinda rya KMRI bavuga ko ubuvumbuzi bw'icyo kigo buzafasha igihugu n'akarere kubona ibisubizo byizewe. Tuzajya dukoresha ibikoresho mu gusuzuma niba ufite covid cyangwa ntayo ufite. Wowe nk'umurwayi tuzajya tuguha igisubizo cy'uko wayisanganywe cyangwa utayisanganywe, ariko ku baganga bo tuzabaha igisubizo gitanga amakuru arambuye. Urugero, tuzabasha kubwira muganga ingano ya virusi ufite, ni nyinshi cyane, ni nkeya cyane, uri mu nzego zo hejuru mu bijyanye n'ubwandu, uri mu nzego zibanza, ku buryo ibyo biha amakuru y'ubuvuzi ukeneye. Ibikoresho bya KMRI bipima covid na malariya bizafasha Kenya kuzigama amafaranga agera kuri 32 z'amadolari, no kuvuga miliyari 3.5 z'amashiringi ya Kenya yajyaga kugenda ku bikoresho bipima malariya yonyine mu gihe byari kuba bitumijwe hanze. Minisiteri y'ubuzima ya Kenya ivuga ko ayo mafaranga azajyanwa mu zindi porogaramu z'ubuvuzi mu gihe icyo gihugu gishaka gucuruza ikoranabuhanga ku bindi bihugu byo ku mugabane wa Afurika. Amakuru agezweho n'ibiganiro kuri virusi ya corona wabisanga ku ijwi ry'Amerika kuri Radiyoyacu VOA.com. Naha dusoreje, mwakoze kubana natwe, naho ubutaha mukore kandi ku buryo umunsi wanyu wari wose uba ubuzima buzira umuze.